Nubwo twahita indwara ariko jaundice ubwayo si indwara, ahubwo ni ikimenyetso cy'uko mu mubiri bitagenda neza. Jaundice ikaba ari cya gihe abana uruhu rwabo n'amaso bihindura ibara hakazamo umuhondo, kandi iki kibazo gifata hafi 50% by'impinja nubwo abenshi biba bidakabije kandi byikiza. Jaundice ikaba kandi igaragara cyane ku bahungu kuruta abakobwa, aho ikunze kugaragara mu cyumweru cya mbere umwana avutse, nubwo no mu bindi bihe ashobora kuyigira, nk'uko n'abakuru bashobora kuyirwara bitewe n'imikorere mibi cyangwa se uburwayi bw'umwijima. Muri iki kiganiro tugiye kurebera hamwe igitera jaundice, ibiyiranga, uko ivurwa ndetse n'uko wayirinda umwana. Ese jaundice iterwa n'iki? Kurwara jaundice ku bana byaterwa n'uko bilirubin iba yabaye nyinshi mu mubiri. Iyi bilirubin ni ibisigazwa bibaho iyo insoro zitukura zishaje zirimo kwishwanyaguza, bikaba bibera mu mwijima bigasohokera mu byo umwana yituma. Umwijima nawo udakora neza ushobora gutuma habaho jaundice, kuko ntuba ubasha gusohora bilirubin ukije, bityo ikibika bigatera ibibazo. Ku bana bonka, jaundice iva ku mpamvu ebyiri nyamukuru. Bwa mbere ituruka ku buryo umwana yonkamo. Iyi ikunze kugaragara mu cyumweru cya mbere, aho iterwa no konsa umwana gake cyane cyangwa se nyina akaba atarayobora cyangwa se adafite amashereka ahagije. Bwa kabiri iterwa n'amashereka umwana yonka. Ibigize amashereka bishobora gutuma hakorwa bilirubin nyinshi irenze ubushobozi bw'iy'umwijima ubasha gusohora. Iyi ngiyi ikunze kuba nyuma y'icyumweru umwana avutse, igakomeza kugeza ku cyumweru cya gatatu cyangwa se cya kane. Uretse ibi kandi, jaundice ku bana ishobora guterwa n'indwara zinyuranye, harimo nko kuba arwaye umwijima, kubura amaraso bizwi nka sickle cell anemia, kuvira imbere mu ruhu rw'umutwe ahanini byaterwa no kuvuka bigoranye, sepsis cyangwa se ubwandu bw'amaraso, kuba insoro zitukura ziremye nabi, kuba imiyoboro y'indurwe ifunze, kuba umwana na nyina badahuje resist, cyane cyane iyo nyina afite resist negative naho umwana afite resist positive. Kugira insoro zitukura nyinshi, ibi bikunze kuba ku bana bavutse ari bato cyangwa se abavutse ari impanga. Kuvukana indwara ziterwa na bagiteri cyangwa se virusi, kuba afite oxygen nkeya, muri make atabasha guhumeka neza. Nubwo kugira jaundice bishobora kuba ku bana muri rusange, ariko hari n'abafite ibyago byo kwigira kurenza abandi. Hari abana baba bafite ibyago byinshi byo kuba bagiriye jaundice. Abo ngabo ni nk'abavutse igihe kitageze, abana baba bafite umwijima utarakora neza kandi gukora gake cyane, bivuze ko bilirubin yibika ari nyinshi. Abandi ni nk'umwana wonka amashereka arimo intungamubiri zidahagije cyangwa se utonka neza, aba afite nawe ibyago kurenza abandi kuko n'umubiri we nta mazi uba ubona. Abandi ni abadahuje amaraso na ba nyina. Kuba adafite ubwoko bumwe bw'amaraso na nyina, cyane cyane ku byerekeye resist, nabyo byongera ibyago. Indi mpamvu ni ukuvuka atinze. Akenshi umwana uvuka atinze anavuka ameze nk'uwakoze impanuka, ananiwe, bityo insoro zitukura zikishwanyaguza vuba, bigatera kwiyongera kwa bilirubin mu maraso. Dore ibimenyetso biranga umwana ufite jaundice, harimo nko guhondobera, umwanda wijimye, kutabasha konka, inkari zijimye, kuko mu busanzwe inkari z'umwana nta bara ziba zifite. Iyo jaundice yamurenze, ibimenyetso biriyongera, akaba yagira inda ibyimbye, agahondobera cyane, niyongera ibiro, kwivumbura ndetse no kwiyenza ku cyo umuhaye cyose akacyanga, ndetse akaba yananirwa no konka. Ese indwara ya jaundice ivurwa ite? Nyuma yo gusuzuma bakamenya ikigero igezeho, niho bahitamo uburyo bukwiye bwakoreshwa mu kumuvura. Ubusanzwe jaundice idakabije irikiza hagati y'icyumweru na 2 umwana avutse. Gusa iyo bigaragara ko umwana ayifite yarenze urugero, umwana asubizwa mu bitaro aho aherwa ubufasha mu muvura agakira neza. Dore bimwe mu buryo bukoreshwa mu kuvura jaundice. Ubwa mbere ni phototherapy cyangwa se kuvurisha urumuri. Hano umwana ashyirwa ku rumuri rwabugenewe, rukaba rutuma bilirubin iri mu mubiri ibasha gusohoka. Muri make rutuma umwana yituma kenshi cyangwa se yituma ibirimo bilirubin nyinshi. Uretse uru rumuri, umwana ashobora no gushyirwa ku kazuba k'agasusuruko cyangwa se ka kiberinka, nabyo birafasha. Gusa byose byemezwa na muganga. Ubundi buryo ni ukugurana amaraso. Iyo uburyo bwa mbere ntacyo butanze cyangwa se umwana arembye cyane, agenda avomwamo amaraso agasubizwa andi. Uburyo bwa gatatu bukoreshwa ni uguterwa immunoglobulin. Ibi bikorwa mu gihe umwana afite jaundice yatewe n'uko adahuje amaraso na nyina. Iyi proteine aterwa igabanya igipimo cy'abasirikare b'umubiri bari baje kwangiza insoro ze zitukura. Mu gihe jaundice yatewe n'ikindi kintu kiravurwa, ndetse hari n'igihe biba ngombwa ko abagwa kugira ngo barengere umwana.
Iyo jaundice itavuwe kare ishobora guteza ibibazo bitandukanye. Kuba ya bilirubin yazamuka ikirundanya mu bwonko, kandi bilirubin ni uburozi ku bwonko. Ibimenyetso harimo kugira umuriro, kurira ukumva, birimo kuryana mu matwi, kunanirwa konka, ubunebwe bukabije no gutetema ijosi n'umubiri ukaba nk'umuheto. Iyo bikabije ntibivurwe bitera kernicterus. Ibi bikaba bizana urupfu kuko ubwonko buba bwangiritse cyane. Ibindi harimo gupfa amatwi no kuremara biterwa n'uko ubwonko bwangiritse ntibibe bigituma ubasha gukoresha ibice by'umubiri. Ese ni gute jaundice yakwirindwa? Uburyo bwa mbere bwiza bwo kwirinda umwana kuba yazagira jaundice harimo kumwonsa neza kandi bihagije. Mu cyumweru cya mbere umwana avutsemo aba agomba konka hagati y'inshuro 8 na 12 ku munsi. Abahabwa amata nabo bagahabwa hagati ya mililitiro 30 na 60 buri masaha, hagati ya 2 na 3. Ikindi ni ukumushyira ku kazuba niyo yaba ataragaragaza ibimenyetso bya jaundice, gusa ukirinda kumutinzaho, ukamushyiraho hagati y'iminota 10 ndetse na 15 ibihagije. Ngibi byo wamenya ko indwara ya jaundice itera umwana kuba yahinduka umuhondo, ariko hari n'igihe ifata abantu bakuru. Nibyo twagarutse muri kino kiganiro. Niba utarakora subscribe n'ugenda utayikoze, ukande like, usige comment, ukore na share nyinshi cyane, tujye tubana buri munsi mu biganiro byiza. Nge nitwa Charles Gahigana. Hasta la vista.